Yes, ni uyu munsi mu myidagaduro kuri Papa Buzima TV. Ni wa mwanya tukugezaho ibiba bivugwa mu myidagaduro itandukanye ndetse n'ibyamamare bitandukanye. Kora subscribe dukomeze kubana gatano kuri gatano ubisangize abandi urabuduhaye inkunga ikomeye. Ukimara gukora subscribe ujya ahantu hari akazogera ugakande ujye uboneza inkuru zacu ko tuzishyizeho kandi uwo mwanya mwayo mafoto meza ubona dutangiza cyangwa dusoresha ubaye ukeneye kimwe mu ibyo bikoresho wahamagara izo nimero zanditseho ukabona igikoresho cyiza kandi kijyanye n'igihe. Ni mu karere ka Rusizi mu ba DJ bavangavanga imiziki niho hari harimo kubera ibirori bitandukanye n'aba DJ bagiye batoranywa binyuze mu beat bagiye bakora atandukanye ndetse no muri mix bagiye batanga barangiza bagatoranyamo aba DJ bakomeye kurusha abandi cyangwa se bafite mixes zikomeye kurusha izindi. Rero n'iyi weekend yarangiye bari mu karere ka Rusizi aho bagiye bavangavanga imiziki hakabonekamo wa mbere bivugwa ko ari aba DJ benshi bazagenda batoranya bazengurutse igihugu cyose nyuma bakaza guhurira Kigali bagatoramo abazaba barahize abandi. Rero hari amakarere ka Rusizi byagenze neza mu weekend havuyemo aba DJ batatu wa mbere bamuha miliyoni 18, wa kabiri miliyoni 12, wa gatatu bamuha miliyoni 2 n'igice. Bivugwa ko urebye na feyirimo mu mafaranga kuko nimba wa mbere afashe 18, wa kabiri 12, wa gatatu 2 n'igice wibaza makana ariko nakundi ababiteguye baba bafite icyo bagendeho muri rusange. Tuvuyaho rero reka twerekeze ara mu gihugu cy'America. Mu gihugu cy'America hari abanyarwanda benshi tuzi bajyayo. Ariko by'umwihariko uyu munsi turagaruka kuri Dream Boys. Uwo tuzi nka TMC yabaga mu gihugu cy'America. Platine nawe akaba yamaze kumusangayo ngo ibikorwa giyemo bitandukanye by'umuziki w'ibyumwe. Iri tsinda Dream Boys bazi nk'indatwa na abasore tuzi bagacishijeho mu ndirimbo zitandukanye harimo Isano, harimo Bera, indirimbo nyinshi cyane zagiye zikundwa bari bamaranye imyaka 10 bazwi nka Dream Boys. Nyuma yaho baza gutandukana buri wese ajya gukora ku giti cye agenda akora ubuhanzi ku giti cye ariko kuri ubu TMC akaba barizwa mu gihugu cy'America, Platine akaba yaragumye mu Rwanda. Platine yashatse umugore, TMC kuri ubu nta mugore arashaka. Ubu rero ikiriho ni iki? Ikiriho nuko bagiye kongera guhura aho Platine yerekeje muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika agasangaho TMC bakaririmba za ndirimbo zabo zakunzwe harimo za magorwa ndetse bagategura igitaramo. Abakunzi babo rero bakunze ziriya ndirimbo babyishimiye cyane bavuga ko ari iby'agaciro kandi biteze icyo gitaramo bagiye guhuriramo muri rusange. Ni igitaramo rero kiraje inshinga abantu benshi kizaba ku itariki 11 y'uku kwezi kwa 11 umwaka wa 2022. Ariko kuri ubu ngubu Platine we akaba yamaze gutangaza ko agiye gushyira hanze EP ye yise Baba, agiye gushyira hanze ku itariki ya mbere z'uku kwezi kwa 11. Uyu tumuzi nk'umugabo muremure cyane ni DJ Pius, ari mu muziki kandi abirimo neza mu Rwanda. Ubu rero yamaze gutangaza ko agiye kuva mu Rwanda akerekeza muri Europe. Twababwira ko kuva ku itariki 5 z'ukwezi kwa 11 kugeza mu mpera z'ukwezi kwa 12 azaba ari muri Europe agenda akorayo ibikorwa bye by'umuziki bitandukanye. Azahera mu Bubiligi ku itariki 5 ari kumwe na Mike Kayihura akomeze azenguruke ibihugu bitandukanye agenda abaha umuziki we muri rusange hariya muri Europe. Uyu rero tumuzi nka Mande Hassan, twavuga ngo iruhuko ridashira, rest in peace. Turamuzi ni umuvandimwe wa Eddy Kenzo, avukana na Eddy Kenzo muri rusange. Uyu Mande Hassan rero akaba yaramaze kuva mu mwuka w'abazima. Ni ukuvuga ngo ni abasore bitagendekeye neza kuko Eddy Kenzo kubu afite imyaka 49. Ariko baje kubura mama wabo mu mwaka w'1995. Icyo gihe Eddy Kenzo yarafite imyaka 6 gusa, bimuviramo kujya mu bigo birera imfubyi tuzi cyane bakunda kuvuga ko ari alferi. Abari hakurira mu buzima busa nk'aho butameze neza hariya muri Kampala mu ibyo bigo birera imfubyi. Kuri ubu rero inkuru itari nziza ni uko umuvandimwe yarasigaranye witwa Mande Hassan yishwe aguye hariya mu gihugu cya Uganda, Kampala. Eddy Kenzo twamubwira ngo akomeze kwihangana kandi no kuri Mande Hassan rest in peace. Bavuga rero ko bamwe baba barira abandi baseka ariko niko bayeho ubu buzima tubamo.
ndagushimiye bo bumva izi nkuru zacu kujya kukizuma. Njye nitwa Menshuti Jacques Ensache Papa Buzima. Ufite igitekerezo cyangwa inyunganizi, twandikire cyangwa duhamagare. Imana ikomeze kundindire, naho utaha, hasta la vista.